Grrrr, pow! Hehe, mwari mubizi? Ni ukuvuga ngo ku itariki 28 z'uku kwezi ni iseka rusange. Bya bintu mwagize ngo wagiye biranze, wagarutse biremeye. Ni ukuvuga ngo ikintu usabwa k'uwo munsi, kw'iyo tariki, urasabwa kuzaba uri muri iyo show. Bwira inshuti yawe, babwira aho bari hose bazaze muri iryo seka rusange ku itariki 24 z'ukwezi, nako ku itariki 28 z'uku kwezi, bizaba ari kuwa kane. Bro, ntuzahabure. Tuzaseka, duseke, duseke, imbavu ziturike. Nizimara guturika, bazana ambulance zazo gutwara abarwayi, nazo zibe nkeya. Nibarangiza, nyuma y'ibyo byose, mfite ubwoba ko bazaza kuzimya ahantu imodoka ziba nkeya. Hajya nari mbabwiye ngo ibirori ngo bizaba ngo ku itariki 28. Ubwo se nibeshyera cyane risimbutse? Ariko ni ukuvuga ngo haza mbese ntabwo nabikubwira ngo ubyumve neza, ariko ni mbese hazaba ikintu bita cya kintu kidasanzwe. Duseke, useke, nseke nanjye duseke, ibintu byose bizagenda neza cyane. Gri po.